uri kutubeshya uri kutubeshya uri kutubeshya kudukorera komi naroke ihora mu matangazo asaba abategeka mu nzego zibanze kubaho bategeka kuki wumva mwari mushaka kubaho yigisha aho urugo rwe uri kumva ari ikibazo nje ntabwo navuze ko ari ikibazo aba nicyo wavuze abarimu bakumve ko ntabwo ari cyo navuze abarimu bumve ko navuze ariko wavuze reka winteranya n'abarimu ngiye cyo mvuga hano bikumva ko niba wasabye imitasiyo ministeri ntiyiguhe wikumva ko ministeri yakoze ikosa nayira kadirika reba ese abantu bose bari gusaba gukoreraho babatuye ni ibintu bishoboka kuko hano no muri icyo kiganiro ministeri yagiranye n'ibitangaza makuru mu kwa munana mwakushize oya yagobetsemo n'ingingo yo kuvuga ngo oya mu bintu by'umwaka ushize hari ibyo bakora bareba mu babanza gusesenga icyo bita inyungu z'uburezi inyungu z'uburezi ndazumva ariko mwarimu yigisha adatuje ntakintu ari kwigisha ibyo ndabyumva ariko se wowe ukubibona usibye kuba wafasha uruhande rw'abarimu witandukanyije no kuba wafasha uruhande mu buryo bwagutse abarimu bose dufite mu gihugu basaba kwigishiriza hafi imiryango yabo bigakunda aho erega ushobora gusaba ntuhabwa ariko batakubujije gusaba nicyo kibazo gihari hari uwo babujije se none si uvuze ngo ni imyaka itatu uwo imyaka birumva utamubujije iyo niyo sisiteme ariko utamubujije no kwirinda akajagari ni nkuko mu ibintu byo guhambira abantu mu kazi si byemeye nyine kuba utabyemera ntibivuze ko wabikoze atari mukuri aho birindaga ibintu byo kujarajara n'iki byose urumva no mu zindi nzego no mu mirimo ya leta usibye no mu barimo muri leta ntabwo wajya gusaba akazi utamaze imyaka itatu ahantu wahawe akazi bwa mbere erega akazi niyo mpamvu bafite sitati yihariye igenga barimo ntabwo sitati yabo igenga abo bakozi bandi uri muvuga icyo nakubwira cyo hari ibintu bitakunda banibazitu abarimu bose ntabwo wabaha kwigishaho batuye ntabwo byakunda aho bishoboka kuki bidakorwa aho bishoboka ariko ntekereza ko bikorwa niyo mpamvu ntekereza minedika yashyizeho ubwo buryo bwo gusaba ntabwo bikorwa bantu barasaba ariko ntabwo bahabwa ese dufata urugero umuntu ubwo haba hasabye benshi umuntu wigisha fizike uri rusizi nawe rero uba waciye ntabwo ari ugucigika none se uba abantu bose basaba muri iyi sistemu nahoze mbona yate harya ni TMS niyo uhise wanzura ko bose babirenza amaso ari ibya nyirarubeshwa minedika iba yakoze ntabwo bahabwa ubwo ministeri yabibeshya rubanda rero si cyo mvuze oya ni cyo uvuze uvuze ko ministeri be ntabwo bahabwa uvuze ko ministeri ta ministeri navuze uvuze ko ministeri itangaza ngo abantu basabe guhindurirwa ibigo ntibabihabwe ubwo se bivuze iki ubwo uvuze ko ministeri bibeshya abantu erega reka nkubwire hano hantu hari ijambo udashaka kumva umunsi waryumvise yego izi mpaka ntuzazige wabuze impamvu abarimu bashyiriyeho sitati yigenga yihariye ibagenga kandi ari abakozi ba leta nk'abandi bakabashyiriyeho sitati yihariye ni iyihe nyine yisobanure hano niyo mpamvu barimo basaba ibyihariye kuko bafite na sitati yihariye none se ibyo byihariye basaba urabona ari ibintu leta ishoboye ese uba ikigoranye ni iki umwarimu w'i Rusizi wigisha shimi n'uri Kagugu wigisha shimi uri Kagugu n'uri Rusizi n'uri Kagugu bahise baperimita uwero porobureme iyo myaka itatu utiwijya mu myaka itatu kuko n'ubundi guperimita cyangwa se kugurana nuko mwigisha mwize bimwe mwigisha bimwe kuki nzajya kugurana Daniyeli w'i Rusizi nduwi Kigali atuye akora i Rusizi ari umunyakigali nanjye ndakora i Kigali nduwi Rusizi kuki kugurana bizasaba imyaka itatu ubwo ufite impuhwe abarimu kurusha minedike ari ishinzwe n'iby'uburezi ariko noneze minisitiri abana be aho bigura haza ibyo wizanamo izindi ngingo subiza icyo nkubajije ibyo uvuga urumva minedike biyobewe ko ariko byagakwiye kugenda ariko ubwo haba hari impamvu ushobora gusanga batarabitekereza akaba ariyo mpamvu mfashe uyu mwanya ngira ngo mbunganire ntabwo ari ukubakibura ni ukubunganira n'iminsi batanze n'imiki bayidewe hanyuma abayobozi b'ibigo by'amashuri bataratanga amanota y'imihigo namwe nimuyatange mwe gutambamira iyi gahunda ya mitasiyo hari abantu ngo bataratanga amanota nabuze mbona mesaje hano babitubwira hanyuma hari umuntu wanyoreje SMS nijoro
nawe ubwo bifite aho bihuriye n'uburezi ubanza ari umwarimu. Byageze ati mwiriwe neza, hari ikibazo twahuriye nacyo muri national exams twasoje hashize ejo hashize ubanza ari umunyeshuri. Aho twakoreraga mbere y'uko ikizamini gitangira, baravugaga ngo umuntu waba yazanye telefone ku ishuri nayitange bayibike. Ati baraza kuyibaha ikizamini kirangiye uyifite akayitanga, hanyuma yajya kuyireba ikizamini kirangiye bakamubwira ko azayibona egizami yose irangiye. Nuko ejo egizami yararangiye, ababikiye telefone bagiye kuzireba babwirwa ko telefone ngo zatwaranywe n'ibizamini ngo zishyikirizwe NESA ngo barebe niba hatarabayeho ngo guhakinga egizami. Tukibaza tugira tuti telefone bazihawe zifunze zirimo patterns cyangwa password, ugasobanura uvuga ko bagiye kureba niba hatarabayeho guhakinga egizami, kandi baravuze ngo nta telefone yemereye kugera mu cyumba cy'ibizamini uyifite bakayimubikira. Nuko telefone ya gatushe batwaye nayo ngo yahakinze egizami. Nizabana nizabarize. Nizabanyeshuri ngo batwaye. Ngo barebe niba zitarahakinze ibizamini. Ngo NESA yarazijyanye. Ariko ibintu biba mu burezi nayo. Rimwe na rimwe reka njye nkugarukira. Ejo undi bosi wa NESA yarampamagaye. Dr. Bahati Bernard. Yego. Ariko numvise Bahati Bernard itafu. Eh. Ana bonye ari umutaramu. Ni umutaramu. Friendly ni itangaza makuru. Ari friendly. Ari ibintu rero ngo twari twakoze atashimye. Urumva? Nyuma ndamubwira nti ntago ibintu byose ubundi wabishima kuko turi kwise. Ubundi ariko niko yabimeze. Ubwo uzi icyo kibazo? Ni ikibazo cya wa mwarimu ukosora. Ngo umunyamakuru yagendeye ngo kuntuza ngo ruya rutonde ngo rwari rutaremezwa. Noneho rero none se ubundi amakuru yihariye wenda arahari n'iki byose, ubwo yatumye ninjira mu bintu bitari ngombwa nza gusanga uriya mwarimu wenda uyu mwaka ashobora kutazajyayo. Naje kumenya ko yabyaye, bari kukirira amazi by'umweru birabyaye. Tumwifuriza nyine tunamuha congratulations cyane. Umugabo we ni duhura ni mumenya nzana mukanda sibyo. Za gahunda zavuzwe mu majyepfo. Urumva? Hanyuma ngo umunyamakuru yaciye igiku. Ntabwo yaciye igiku. None se umuntu yigisha muri premiere ne primaire. Yego. Arajya gukosora ikizamini cya senior 3. Ariya twabonye ko ngo afite lisansi nubwo yigisha muri lisansi nubwo yigisha mu wa mbere. Ariko akabazo ubwo twabaye nk'abakora akantu ko kujya impaka. Ntareze ko umabwiriza nabonye musaba ko umuntu aba afite timetable. Mu wa mbere biga geography. Urumva? Timetable yayikuye he? Kuko ntabwo wajya gukosora udafite timetable igaragaza ko ibintu ugiye gukosora ubyigisha. Ese ubwo ntabwo yagiye mu wundi mwanya tuya tuzakiranirwa na Remus ntiya tuzajya no mu rw'ikirenga ugaragaza ahantu umuntu yakuye timetable yigisha mu mwaka wa mbere atesa wigishura. Ariko nabyo ni byiza kuba umuyobozi yatera intambwe agahamagara kugira ngo urumva nawe ntamako aba yumvise inkuru ariko wenda hari ibyo atasobanukiye. Avuga bazi ko twakoze inkuru tudafite amakuru. Namubwiye naho umuntu atuye. N'igipangu mubwira nimero yacyo. Mwigira n'ahantu yigisha. N'intebe yicaraho. N'igikomba nkweramo icyayi. Urumva? Hanyuma akantu rero tutumvikanyeho nako kantu nyine ka timetable. Byagenze gute? Ubwo nitugera Remera tuzabikira. Hanyuma uyu munyeshuri watubwiye ko babatwariye telefone kandi bari babwiye ko iki izamini kirangiye egizamini zirangira bazazibaha. Bakabwirwa ko ngo NESA yazijyanye ngo barebe niba batarahakinze ibizamini. Nuwo mu Rutsiro ku kigirwa cyitwa ni groupe scolaire ishiki. Erega bura nuko hari ibintu bura nanze hari amakuru nanze gutangaza ibizamini bikirimo kugira ngo ntatera abantu ubwoba. Erega mu Rutsiro bakopeye ibizamini. Ese mama nayinya. None se utekereza ko buriya bo narabyihoreye ku bushake bwanjye ariko ayo makuru ndayafite. Hari abana 15 bafungiwe muri station ya police X ku kiye kigo
ku kigo urumva ntabwo navuga ibintu afite wa makuru nyine kiye kigo kugira twumve niba ari iki uyu mwana yavuze uyu munyeshuri harimo gitanyirwa se ngwana apa harimo a pa oya hano ni gs aha andi gs irindi gs apa kuko harabana bafungiye ikagiye my friend bivuze ngo bivuze ngo wasanga ari system ya karere kose yo kujyana izo telefone none sinzi uko byagenze ariko ngiye nk'umuntu nyine w'umubyeyi nange narabanje ndiye informanza gusanga abana nubwo babafunze ntibababujije amahirwe gukora ikizamini cya leta amakuru namenye nuko nabo bari bafungi kuri station ya police ahantu hatangirwa naka abana bahawe amahirwe gukora ikizamini bati ibindi tuzabireba ariko ikizamini mwagikoze ariko bagikoraga baraho ngaho ubwo rero wasanga ari wa mwanzura karere kafashe my friend tuvuga ibintu bice cyane ku bintu 1000 tuba tuzi tuvuga ibintu 1000 ariko ubundi ni amakuru nayo yihagaze ko gutya 5 kwa 5 ubundi ubwo ayo uri umunyamakuru uvuga ibintu byose uzi ntabwo waba uri umunyamakuru waba uri umusharira aho ngaho abana namenye ko batabujijwe amahirwe yo gukora ikizamini ndavuga nti ntacyo reka mbe nkadiriye ne guca igikuba hanyuma eri haja sumani ko mbona ni ibintu bya Kiliziya Gatolika bizi cyane yavuze ati bonjour